Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, amahoro y'Imana abane namwe uyu munsi, ni umunsi mwiza, ni umunsi wagiriwe, ni umunsi Imana yaguhaye amahirwe mu buzima bwawe, ni umunsi utazagaruka mu buzima bwawe, ariko nkwifurije kubana n'Imana, nkwifurije kuba mu bihe byo gusenga, nkwifurije kuba mu bihe byo kongera kubana n'Imana. Haleluya, haleluya. Ni igitondo Imana yatugiriye, ni igitondo Imana yakugiriye. Niyo mpamvu ukwiriye gushima Imana, niyo mpamvu ukwiriye kuvuga imirimo y'Imana, niyo mpamvu ukwiriye kuvuga aho yagukuye, niyo mpamvu ukwiriye gushima Imana. Shima Imana. Ijambo ry'Imana rivuga ngo mu bibaho byose mushima Imana. Wagera mu bibazo ushima Imana, wanyura mu makuba ushima Imana, wanyura mu bigeragezo ushima Imana, kuko Imana iba yemeye ko ubinyuramo, kuko Imana iba yemeye ko ubicamo. Niyo mpamvu ukwiriye guhagarara mu bumana ugashima Imana, ukavuga ineza y'Imana. Haleluya, haleluya. Dushimiye Imana ko ikiturinze, dushimiye Imana ko ikikurinze, nshimiye Imana ko irinze ubuzima bwawe, irinze ubuzima bwacu, irinze ubuzima bw'imiryango yacu. Ni ishimwe rikomeye muri iki gitondo. Haleluya, haleluya. Birashoboka ko bitari kugenda neza, ariko reka nkubwire, uyu munsi nubwo bitari kugenda neza, ejo bizagenda neza. Birashoboka ko ufite ibibazo bitandukanye by'inguto, ariko reka nkubwire, ibyo bihe ukwiriye kubicamo kandi ukabyihanganira, kuko uri umuntu, Imana yarakuremye, ntabwo wabura kutabicamo. Niyo mpamvu ukwiriye kubihagararamo, ukavuga ngo nubwo ndi kubicamo ndi kumwe n'Imana, nubwo ndi kubinyuramo ndi kumwe n'Imana, nubwo ndi kunyura muri ibi byose, ariko Imana izabinkuramo, izabimvanamo. Rero komera, umutima wawe ukomere. Imana ishimwe, wongere ube mu bihe byo gusenga, nubwo muri ibi bihe bikomeye, ibihe biruhije abagenzi, ibihe abantu batentebutse, ibihe abantu bacitse intege, ongera ubane n'Imana, ongera usenge Imana, ongera uhagarare mu bihe byo gusenga. Imana iri kumwe nawe. Reka nongere nkubwire ngo Imana iri kumwe nawe. Reka nongere nkubwire ngo humura, Imana iri kumwe nawe. Haleluya, humura, nubwo uri guca mu bikomeye, Imana iri kumwe nawe. Nubwo uri kubona ibigeragezo byisuka uko bwije n'uko bukeye, haleluya, ntabwo Imana yagutaye, Imana iracyari kumwe nawe. Niyo mpamvu ukwiriye guhagarara ugashikama, ukarwana urugamba. Haleluya. Abisiraheli ngo bari mu bibazo, Abisiraheli bari mu ntambara, ngo batakiye Uwiteka, Uwiteka arabumva, Uwiteka arabasubiza. Haleluya. Farawo wari ubatuze ibitugu, haleluya, ngo amukuraho. Imana ishimwe. Reka nkubwire, ibyari bigutuza igitugu, ibyari bikuhangayikishije, Uwiteka agiye kubikura mu nzira. Haleluya. Umusozi wari uri imbere yawe, ngo hari imbere yabo, ngo wari umusozi. Haleluya. Ngo barangiye, ngo Uwiteka akora ikinyuranyo, ngo umusozi ngo awuhagarike imbere y'Abanyegiputa. Haleluya. Ngo Abisiraheli ngo haleluya, ngo baratambuka. Imana ishimwe. Reka dushime Imana muri iki gitondo. Ni Imana ikirinze ubuzima bwawe, ni Imana ikiguhagazeho. Arega wowe warakoze byaranze, arega wowe waragerageje byaranze, ariko kuko ugiye kugendana n'Imana, igiye gukunda, kuko ugiye kugendana n'Imana. Haleluya, igarutse mu buzima bwawe. Ongera uyizere, ongera uyizere mama, ongera uyizere papa, Imana iri kumwe nawe. Ongera uyizere wa mukobwa we, Imana iri kumwe nawe. Ongera uhagarare mu bihe byo gusenga, usenga aho abantu batakureba, usengera iwawe mu rugo, haleluya, haleluya, usenge, haleluya, uyihamagare. Ariko aho wayisengera hose yabasha kukumva, ariko aho wayisengera hose yabasha kukumva. Ongera ubane n'Imana, ongera uyihamagare, uri iwawe mu rugo uyihamagare, uri mu kazi uyihamagare. Imana ishimwe. Mana, mu izina rya Yesu, turagushimiye muri iki gitondo, ni ubuntu watugiriye, ni ineza yawe. Haleluya. Dushime Uwiteka. Ah, haleluya! Turagushimiye Mana kuri mu bihe mu buzima bwacu, kuri mu mibereho yacu. Niyo mpamvu tugushimye, niyo mpamvu tuvuze ineza yawe, niyo mpamvu tuvuze kugira neza kwawe. Gira neza Abanyarwanda, gira neza abawe, ntubireme wese by'amaraso yawe, mu izina rya Yesu Kristo. Uburinzi bwawe bubabeho, uburinzi bwawe bukomeze bubabeho, mu izina rya Yesu Kristo. Nirukanye imbaraga zose z'umwijima katika jina la Yesu, imbaraga z'abakonikoni, imbaraga zose zirwanya abera bawe turazinanije mu izina rya Yesu. Amaraso ya Yesu Kristo abe kuri buri wese, amaraso ya Yesu Kristo atwikira abera bawe, amaraso ya Yesu Kristo atwikira abo wahamagaye mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze Mana kuri kumwe natwe, urakoze Mana kugiye kugendana natwe mu izina rya Yesu Kristo, amen. Hari ijambo ry'Imana dusanga muri Zaburi ya 91:14, avuga ngo: "Kuko yankunze akaramata, nicyo nzamukiriza, nzamushyira hejuru kuko yamenye izina ryanjye. Azanyambaza nanjye nzamwitaba, nzabana nawe mu makuba no mu byago." Imana ishimwe, haleluya! Ijambo ry'Imana tubwiye ngo kuko yankunze akaramata, ngo nicyo nzamukiriza, ngo nzamushyira hejuru kuko yamenye izina. Iyo wamenye Imana, iyo wabanye n'Imana, Imana igushyira hejuru, Imana igushyira hejuru, haleluya! Ijambo ry'Imana ngo kuko yamenye izina, ngo nicyo nzamukiriza. Iyo ugeze mu makuba no mu byago, Imana iragukiza kuko wayimenye izina. Nkwifurije kumenya Imana, nkwifurije kubana n'Imana, haleluya, haleluya! Ngo azanyambaza nanjye nzamwitaba. Iyo wanyura mu makuba, haleluya, iyo uhamagaye Imana irakumva, haleluya, ikakugirira neza. Imana ishimwe! Ngo nzamukiza mu bihe, ngo muhe icyubahiro, ngo nzamuhaza uburame kandi nzamwereka agakiza kanjye. Imana yongere iguha agakiza kayo, Imana yongere iguhagarareho mama, Imana yongere ibane nawe, haleluya! Ijambo ry'Imana ngo kuko yamenye izina, ngo nicyo nzamukiriza, ngo azanyambaza nanjye nzamwitaba. Reka muri iki gitondo ibyo uriho uyibwira, muri iki gitondo ibyo uriho uyisaba, Imana yongere ikumve, Imana yongere ikwitabe, haleluya! Ijambo ry'Imana niko ritubwiye ngo azanyambaza nanjye nzamwitaba. Imana ishimwe, haleluya, haleluya! Zaburi ya 90 umurongo wa 16 aravuga ngo imirimo yawe ngo tubonekere abagaragu bawe, ngo gukomera kwawe kumenyekanire ku bana bacu, ngo ubwiza bw'Uwiteka Imana yacu bube kuri twebwe, ngo kandi udukomereze imirimo y'intoki zacu, ngo nuko imirimo y'intoki zacu uyikomeze. Imana ishimwe, haleluya! Imirimo yawe Uwiteka yikomeze, imirimo yawe, ibyo uri gukora byose, Imana ibirangaza imbere, haleluya! Ngo azanyambaza nanjye nzamwitaba. Ongera uyambaze mama, ongera uyambaze papa, ongera uyihamagare mukobwa we. Imana yiteguye kukumva, Imana yiteguye kukwitaba, haleluya! Yambaza, Imana izakumva, amen.